не помогли бы не дегито. Кабану я не рвал, мамули сидели мучиндо. Сагитери не рвал, сагитери не рвал, маму сидели мучиндо. Кабанди помогли бы не дегито. Мумни мукаре карере, часе комине. Не мукаре каноку. Мракозе. Ичинду твоне тут кибо не ячане, мубио утквереце, твоне ibintu bidutangaje cyane. Ese wenda mbere yuko ngira icyo mbivugaho ushobora kubitubwira cyase ku kubibwira batwumva bira bintu twetse kuko ni ibiki. Njyewe rero iwacu kamere kavukire sogokuru sogokuruza ni umugombozi yagomboraga inzoka aho iri nkayifata nkayifata nanjye mbyirutse nsanga uwo mwuga bawukora ndetse na Rudahigwa yanjyanye mu igabiro kujya gufatayo yatangiraga imodoka inzoka inzoka urayifata urayifata nari kumwe na mukuru wanjye Rutamu wayifashe utubwo nayifashe n'intoke zanjye wenda mbere yuko tugera mu buryo uyifatamo turamanza tuvuge ku byo utweretse ira nzoka utweretse yavuye ni impiri ya bampamagaye aho yari iri hariya mu gisambu ndagenda ndayicukura ndayifata abaturage iyo babibonye barampamagara nkayifata iriri inka nkamugombora nkayigombora wiriye ari umuntu nkamugombora ayimuciriye nkamugombora ariko wenda mbere yuko utubwira kugombora kugira ngo ujye gufata inzoka ubundi byakomotse kuki byaje bite kuri sogokuru sogokuruza niwe mwuga wacu niwe mwuga wacu nkuko umuntu aba afite mwuga wo kugira gute kugangahura gutsindira inka kwivuga ariko rero bikaba ari ibya kamere iwacu twazijyanaga ibwami inzoka twazijyanaga ibwami twafataga igihe bakaduhamagara twari abagaragu b'umwami ubundi abantu bazi ko inzoka ari ikintu kiryana ufata inzoka ute kandi abandi zibarya ziraryana ariko twe turazifata iwacu mu bagombozi ni ubwoko se cyangwa se ni umuti mwari ni ubwoko ni muri bwoko ki turi abagesera nese abagesera bose bafata inzoka oya ariko niwo mwuga wacu kamere kavukire ariko hari n'amagambo kuko data sogokuruza wa kera umwami yamuvanye mu Gisaka amuha kumusama yitwaga nde yitwaga Nyamashyo Nyamashyo abyara gasuzuguru gasuzuguru abyara kanyanzoka kanyanzoka abyara karumutima abyara Sekarambi none Sekarambi yabyaye inkubiri ari wowe ari we jyewe none ho nsigara kuwo mu ubwo bose barabagombozi barabagombozi ubwo muyifata mute kugira ngo ariko wenda ari amagambo wanje kuvuga gutweretse iriya nzoka yawe we unatubwira wenda nuko wayifashe na ubundi iyo nyibonye hariya kugira ngo nyihagarike ndavuga nti nira kuri nyezi wabaza niya nyamara kitwa rihombo bikaza mu mpagataza matami kitwa rugenzana kwa sigaho sege tuya sigaho sege shende shende sigaho bati kuzuba rwa murego haraga yagiye impaka n'impama ngo umuntu bati ni wasake gatura ubwiga nti hagarara nkayifata ugejeje he ngejeje aho ongera uvuge ugira aho ugeza ahihagarara nihagarara sege tuya hagarara sege shende shende hagarara bati kuzuba rwa murego nire kuri nyezi wabaza niya nyamara kitwa rihombo bikaza mu mpagataza matami kitwa rugenzana haraga yagiye impaka n'impama ngo umuntu bati ni wasake gatura kwa sigaho sege tuya sigaho sege ntugakange abana b'abandi ega baraguha ubwo se biri kubyumva biriyumva igahagarara rero nkayifata ubwo se njye mbivuze ntabwo yahagarara oya ntibishoboka ni wowe gusa ubivugaga ihagarara igahagarara ubwo igahagarara hariya tukasizana yahagaze ubwo bigenda bite ndayifata ihanshira ikanshira ugasanga ku mubiri wanjye nahindutse ubugondo gusa simbyimba nta bundi ubwo bikagenda bite ubwo nkayishyira mu kibiko cyayo nk'iriya utweretse wayifashe ute nayifashe n'intoki nzanjye gutya imaze ku ntiya gusarana oya ntibishoboka nyishyikiriye ntishobora gusara oya urayitweretse tuyibonye mu kibindi muri kara kabindi kawe ubundi uyigaburira iki nyiha iyo mbonye igikeri ndari nagamo iyo mbonye inzoka ntoya y'imbarabara nyinagamo
ikayimisha nukuva ngo uyigaburira izindi nzoka nukuyigaburira izindi nzoka kuko ntabwo ishobora ntabindi bintu iryo oya iryiki keretse nyama yishira buriya yicura kwavu karumira nonaho urukwavu urukwavu yarwica buri impe irarumira irwicite irarwica yarufata nta ushobora kuyi nyama zisanzwe oya ntishobora kuzirya oya ntishobora kuzirya ntishobora kuzimira keretse icyo yiciye niyo yiyicira niyo yiyicira ubwayo ariko uyihaye ikindi kintu kitari kizima yakirya mbese ibiryo byayo irya ibiki irya izindi nzoka irya inzoka irya ibikeri irahiga imiserebanya aho iri ku gasozi mbese buriya ibibonaye buriya rero njyewe nyihigira ibikeri mpanagamo kankya nabona nk'inzoka y'imbarabara ntoya nkayinagamo ikayimira ntayibonye rero ndarekeraho ngaho ngahiga ibikeri noneho nkazageza igihe ikananirwa nageze igihe nkayirekura ikayigendera buriya uzayirekura igendera igendera ngo uzaba wararuhiye uzayirekura iri ku gasozi kuki uzayirekura se mu gihe ugiye kurya abantu oya ntabirya ko ntayica se ntibura se ntibura kuyica kirazira umugombozi yica inzoka kirazira ugomba kwireka ikajya kure yabo kugira abantu ikayigendera ku gasozi kure ariko ibyo byose bavuga ko ngo hari n'imiti muba mufite cyangwa se amahagiro uyu miti irahari imiti irahari nyine ingomboza yawuniye yariye umuntu irahari imiti ku gasozi kuko twicaye ahangaha twicaye ahangaha ubu inzoka indiye nta kibazo nagira nta kibazo nta kibazo turi kumwe n'inshira inshiye nta kibazo niko nkubwiye nta kibazo kiri aho ngaho ubu ni ukuvuga ngo wakomeza urugendo rwawe tukagenda imaze kunshira iguciriye nawe uragacira keretse iyo hamije mu jisho hamije mu jisho niho nshobora kuvuguta umuti nkashyiramo ni ukuvuga ngo nawe ubwawe ucira ku muntu iyo yamuciriye ndamuciraho agakira ako kanya ye nonese iyo miti mugenda mukoresha ni ibyatsi bisanzwe cyangwa se ni imiti ya kizungu oya ni ibyatsi bisanzwe ugomba kugenda bite hano ibya hano ahangaha ye ubu ni ahangaha uri kubireba ariko ntabwo wabimbwira wenda mu bike oya ni ibanga nonese ko cyangwa ubinyigiye ni ibanga ni ibanga njye ndashaka ko uzabinyigisha wabinyigisha kugombora nabikwigisha ubishatse ariko si ubwo ni ukuvuga ko njye ntabwo wenda sindi muri ubwo bwoko bwa yoya ntacyo kandi wavuze ko ari ubwoko bwanyu mutanga ubwoko ntoya mutanga umuti ukajya ukagombora nawe icyo ari inzoka yari ikintu ukakigombora si igitangaza ndabuguha reka twikomereze rero abami bakibaho baradutumiraga tukazijyana tukajya kubyerekana umwami kwa rudahigwa rudahigwa niwe nzi umusinga we yagiye yagiye i Kamembe ndi mutoya ntaramenya sinari namenya no kuzifata ariko nariho zafataga makuru wanjye niko rero ruhago uzanye uruhago ukaba wariye mpamagaza i Kigali nkayishyira mu ruhago nkayizana nkayerekana nibyo ndakakwanga ukayerekana ntigire uwiye ntibishoboka ko nabura wayitweretse byaturiye reka da ntibishoboka ariko sinavuga ko nabanagire ireba ururimi cyane yego ni ururimi ujya gutangaza ubonye inshira inshira niho watangaza y'ibigenzi ko yakina igahaguruka igahagarara ikanshira nk'izibukira ikanshira nk'izibukira ikaza gucogora nyine ukirebera rero ukayifata nkayishyira mu ijosi ukayishyira ukayambara mu ijosi nkayambara mu ijosi cyangwa ubanza kuyikura amenyo oya ntibishoboka amenyo iriya afite none wabuze ko ngo bikomoka mu muryango wawe mu muryango wawe ese ni ukuvuga ngo ubyaye umwana nawe wabimuha umwana w'iwanjye arazifata ubu hari uruhu haruzifata ubu ntiwabonye wa mwana uriya muntu abafatira ikibindi yacunze umuriro urya n'uwanjye abandi rero ariko nabonaga nawe afite akoba abazifataga rero barapfuye mbere y'intambara ari we se wa mukobwa
wa mukobwa Louise namubonye urya n'umwuzukuru wanyu nuga isere zifataka hari n'undi se wa mwiza zifataka yagomboraga hari watu tagombora ukuvuga ngo umuryango wanyu wose watu wose ariko n'undi wese kuko nkanje nje kavuga nti hajya wivutwa ndi nkanga ni nkubiri ndagumaze mu kristi yanjye ndaje mwari ku bwombo ndabukwereka ndakakwanga ndabukwereka mama ariko ubu ntabwambira nka bimwe bibiwugize nzapfese nzabusigira ngubu ntawambira nka bumwe bibiwugize aya ni bishoboka nibanga nuriya yumve nuriya yumve nuriya yumve ntibishoboka nibanga n'amabanga ariko se noneho wenda icyo umuntu yavuga aba nk'umuntu aribaza ati kugombora ni iki bigenda bikugombora inzoka irume y'inyu muntu biba bite umugombora bigenda ndamugombora ngasigaho umuti ngasoroma imiti nkasekura nkamusiga none se ko bavuga ko yima nk'inshirikiri y'umuntu ngo ni igihe gitoya kugira ngo bapfuye reka da ndamuvura musiga umuti muho umuti akanywa nuwo kunywa se cyangwa usiga ahandi yaranywa ubundi nkasiga ku mubiri ariko umuntu wenda abizwa n'igiti inzoka imurumye iruma araruka araruka noneho agakubita ikirutse akahitwa ako kanya imurumye ni aka kanya ubizwa n'uko aneye ariko wenda bishobora n'uko ari malariya oya ariko se iruma nk'uruyuki iruma yaruma amaso akaza akaba nk'igisebe cy'imbwa nk'imbwa iri umuntu mba nkwambaye nk'imbwa iri arasaraza ariko yakiriyemo ubumara ntikiremo amenyo igihe umurumye cyane ikagira icyo ikagonyora noneho harava ariko ubumara bwagiyeyo bwayo bwo mu gihanga kuko amenyo yayo aba afite imyenge imiheha ajya mu gihanga ajya mu gihanga usesekamo igiti nk'iki ngiki kikagenda mu ryinyo nibyo nk'urushinge rutera umuntu igira amenyo angahe amenyo ndavuga ngo nabi wakata iyo afite amenyo menshi ifite imikaka ibiri ine irisha y'imbere n'ay'ibijigo rero arahari ni menshi iyo yasamye buriya urayabona araboneka ikiriya gicira ariko abafubitse haba hari igihugu gifubitse abuze kiriya gihiri umfashe nya nkasamura ntayakwereka ariko se muzehe kuko buriya wayasamura ujya uyasamura ukareba nyumvira mbese se ni iki nabikwereka mba nkwambuye ukayasamura ntibikwereka nkayasamura nyifashe kuko urayifashe ho wifashe muri iki turarebye burya ndamufata n'igihanga none se ko nayifatiye inyuma hariya ariko nayijyanye mu ntoki wanjye nayigeje iwanjye ukiri mu zanjye ariko aba bose bakubwira mba nkwambuye bakubwira si ibicishe si ibyo nahashye ni ibyo asoko kuri ibyo asoko kuruza ariko se mu by'ukuri ubu ni gutinyira iki kugita kurya ko nzi ubugomboro bwawe igikubi cyangwa ni indasabo ushobora kuba ariko hari n'igihe bavuga ngo n'umuntu ngo baragwa abagombozi ngo barazirya nibyo aya ndamwambuye wiyiriye ngo ntawe oya ntibibaho ndi umutegatega se abategatega ko aribo bazinywamo amatabi abategatega ni abake ni abagurirwa ubu rero iwacu turabatagoma ntabwo ducisha amahembe ntabwo ducisha ibitega ntibishoboka nta mwana w'iwacu uroga nta mugore wawe uroga nta mugabo wawe uroga uroze cyangwa akiba arafatwa uroga arafatwa agapfa ako kanya kubera iki kubera kuko turi abanyagihango mwahanye igihango nande n'inzoka ibwami baduhaye ibihango byo kwiba no guterera kera baragitereraga inzoka baraziteriraga mbega mwahanye igihango n'ibwami cyangwa mwahanye igihango n'inzoka abami nibo baduhaye igihango bakiriha ndetse kujya duterera kuko ahari kera sogokuruza yajyanye inka urwe ajya hari hateye inzara ajya kugurana
ibishyimbo n'amasaka. None hagezeyo ashoreye yankaye arayibaga, ubucuma bwaho bwaho ngaho iburwi bukaza bukamusaba inyama gake bakajugunya. Noneho bamuha amasaka, bamuha ibishyimbo, yarasakaga asakije bahambira imboho, izindi barazisiga. Noneho bageze imuhira iwabo, bagiye guhambura basanga ni imiserebanya, ni imbeba, ni ibitaka gutyo. Noneho uri sogokuru uwo nguwo akubite inkoni hasi ati inzoka ahari iyo ari yo yose nimugende iburwi. Noneho babohereza iburwi. Iburwi ni he? Iburwi ni impu. Noneho umwana nk'uriya yajya kugira ngo arangira mu rugo akabayaga inzoka. Nanone umugore yajya kuvoma reka da, yajya gusasa reka da, agasanga inzoka zirahabyaye. Byabayeho? Byabayeho. Noneho barara barigenda, baraza no kwa sogokuruza. Bamaze kuhagera ati ko mwandaje ubusa, nanjye nimurara ubusa. Bamaze iminsi yitatu badateka, bataba mu ngo zabo. Noneho rero nibwo agiye bamwubakira ikigega. N'ubu ngubu kirahari cya Kanyanzoka iburwe, ahantu iburwe bamwubakira ikigega, bashyiramo ibintu byose, amasaka, ibishyimbo. Noneho ntiyasubiyeyo kubitunda, umuswe urarya bihinduka umugina. Bagenda batunguka hariya bati twe ni umugina wa Kanyanzoka. Noneho umwami rero ati ntimuzongere gusengera, bamuhiye abaha igihango. Ni mwami, ni umwami wuhe? Ni umwami wa Rwabugiri. None se iriya nzoka utweretse inzoka, ni ukuvuga ngo buriya nibiba bizaba bite, uzayigira ute? Buriya ndayitunga nkayereka abantu, abashatse bati njya kutwereka inzoka nkayibereka, ibyo bikino bikazashira, buriya izasimburwa n'indi, nimbo n'ishira iriya nzayirekura. Uyirekura igende? Igende. Waza ntushobora kuyica? Oya, ntibishoboka. Noneho kuki? Oya, kuki? Kuko ari umunywanyi wanjye. Ntushobora kuyica inzoka? Oya, ntibibaho. Sinshobora kuyica. Uyice wabiki? Oya, nibiki. Nawe nagombora ngo akire, nawe navura ngo akire, namaze kuyica. Buriya ni umunywanyi wawe? Ni umunywanyi wanjye. Buriya igihango ntibibaho? Ubanywanye mute? Kuko nyifata, ikanyemera, nkayibwira ikumva. Arebye nayibwiye ngo niyinjire mu kintu isubira haye, isubirayo. Ariko afate amagambo kuko irayumva, irayumva. Irayumva rwose. Irayumva izi kuko. Yayumvaga, nyamuna isubiye ariko yayumvaga. Wenda utubwiye aho arayumvaga ihagarara kuko wagiye kuyifata. Ayuvuga noneho igiye kwinjira ni ayahe? Aragahanga inshira, inshira niyo nziza. Uzansezeranye. Yuvuga ngo iki? Nza gusezeranye. Uzambwire, nzayifate. Nzayifate. Uzana ntumeho Theogene cyangwa se njye nakwiyita. Wabibwirwa n'iki se? Wabibwirwa n'iki? N'ubu ukeka ko ushobora kuyifata mu minsi iri imbere? Ubu ntiwumvise umugore hariya ambwira ngo mbahuye nayo hariya. Iyo bahura nayo ubwo Rudahigwa ajya kutuhereza igabiro, yatubwiye ngo nidufate inzoka zose, amoko yose. Bajyanye inzoka cumi n'izi zitandukanye, z'amoko atandukanye. Amoko atandukanye. Ariko zifite n'amoko angahe? Ni menshi. Wambwira nka amwe mu moko yazo? Hari impiri, hari inshira, hari impoma, hari inyenzi, hari imbarabara, hari ingwayoka, hari insigansabitse, hari insharwatsi, zose zirahari. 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 Ari zo zose urazifata? Zose, inzoka iyo ari yo yose. Ni banywanyi bawe? Iyo ari yo yose ndayifata. Iyo mbonye iyo ari yo yose, inzoka ubwayo. Imbega ikitwa inzoka. Uruziramire rwo bati nguru uriya. Narufashe hakurya, hariya mu kabande. Uruziramire? Uruziramire. Hariya iwacu nahafashe. Ubarungana iki? Ruvuye aha, urugufi ruva nk'aha, aho nicaye aha, no ku giti hariya. Intambwe icumi nka metero. Urebe aho uriya muntu yicaye. Uriya muntu metero cumi n'eshanu. Mfashe inzira miraka. Iyo urufashe si urugira ute? Urarwikorera? Yewe, abantu bose bararuntwaza.
Iyo nimaze kurisha. Ufata he? Mfata. Abandi abandi bagafata imyaka. Ariko nta wundi wafata mu ijuru. Oya. Tugaheka. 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 Ubwo se burujyanye? Ni muhiri. Uwanyi. Kurugira ute? Njyewe. Eh. Eh, bafite ibintu. Ubwo rwo ndarurya. Kuko uko ndurya. Ina rufashe. Ari baba kabaguru ubwo ngo. No. Numve kuko nimwe ngutabu niki kuko nari narahungiye ubugesera bwo niho narufatiye ndarubaga nafatiye bampaye amafaranga 100 bagana inzu yawe guhaga inka kubu ngubu umuntu yaguha ngahe uruziramire ubuze Tamas y hombres son buenos. Waguanga vivi. Nago a Rubon. Nazichibao. Nazichibao. Zara Hun, Zahar. Wenda muzehari ikibazo wenda utasobanuriye neza so abantu benshi cyane batazi n'iryo jambo umuntu cyane cyane ko n'inzoka zitakibaho umuntu akubaje kugombora n'iki ubwabyo ni kugombora uw'inzoka yariye barantakira bakaza na nijoro baraza nakumanywa baraza uvuga ngo niho kuvura wenda umuntu inzoka kuvura mbega nko kwa muganga noneho iyo uvura imiti yanjye nsoroma ku gasozi ni ibyatsi ni ibyondo cyangwa ibyatsi biba bitandukanye cyangwa n'icyatsi kimwe gusa si icyatsi kimwe ikindi ifite ibyatsi byayo icyatsi cyayo impiri ifite icyatsi cyayo insha rwatsi ifite icyatsi cyayo impomi ifite icyatsi cyayo impoma ni kimwe n'ishiro mbambe n'impiri noneho umuntu akubajije ati inzoka kwa kundi icira umuntu bakamwihorera ntabone n'umuntu umuvura cyangwa aricyo yaba arabyimba arabyimbagana umubiri ukoza usanga urantunuka ashobora gupfa ubwo nyine icira inka batayigombora ugasanga ubwo uruhu ruravaho impamo ya mungu hari ikindi kintu inzoka nyinshi bwa bwoko watubwiye bw'inzoka wazireze nk'amoko atanu bajya bavuga yuko hari zimwe zitagira amahane izindi ngo zishobora gukurya mu gihe cy'uba zimwe zidacirana wabigusobanura imbarabara ndayifata ariko nkayishyira wenda no mu mufuka w'ikabutura ariko indiye sibyimba nta bundi buhandi bakabyimba oya ndavuga abandi basanzwe batagomboye badafite imiti nk'iyo ibariye bagira icyo baba n'izindi nzoka se ziryana mu mufuka yagira icyaba n'izindi zarya abantu n'izigira icyo baba oya ntibagira icyo baba batagombowe ntawe wabona uvuga ngo inzoka yose ikuriye byanga bikunda ugomba kwivuza utavuwe ugomba gupfa byanga bikunda umuntu inzoka imuriye agatinda kubona umuntu umugomba bisaba nk'amasaha angahe kugira ngo yagire ikibazo se bisaba ko agomba guhita abona umugombora atamubonye byagenda bite atamubonye reka nkubwire ikintu cyihutirwa vuba na vuba ni inshira ikurumye yirukankira umuvuzi ako kanya niba hashize isaha impiri niba hashize isaha urapfa niba impoma yitwa impoma niba hashize isaha urapfa rusange nyuma y'isaha inzoka ikurumye urapfa izo zombi uko ari ukoresha izindi barwaza izindi bararwaza wenda ikuriye nka none ukazamuhamagara nk'ejo cyangwa nk'ahatoya utari hafi ya muganga se ikintu wakora inzoka ikuriye utari hafi y'umugombozi nkawe ikakurumira nk'ahantu kuri umurwayi umuntu irumye we yakora iki ako kanya niki wamubwira uti kora iki ni ugupfa ni ukuri ni ugupfa da
ariko bavuga ko ngo niyo ikuriye ukarasiraho ikibiriti ngo cyangwa ugafunga ntibishoboka ntibibaho ntawe yari nta kintu umuntu we umuntu irumye ko kanya yakwikorera cyo kugira ngo wenda hagati aho abagera kwa mugombozi utaje wakwivugutira gati se wakwihisha byose ukisamura wagira ute umiti mutanga aho watubwiye ko ari yuvugutuka urabasiga cyangwa barayunywa ndabasiga yindi bakanywa aho yariye ntacyo ndasabwa niho ngashyiraho umuti ubundi hari n'ubwo wagize kutubwira ko ushobora no guciraho gusa ushobora guciraho umuntu akagaciriye amacandwe amacandwe aya nawe uciraho nanjye uciraho niba uri umugombozi wese cyangwa wowe ni uko ari ubuhanga bwawe bwo guciraho umugombozi w'iwacu wese w'iwacu kamere mu muryango wacu mu muryango wacu abandi ugashobora no guciraho nta kintu n'ubwo yitwa umugombozi wenda ubundi se witwa umugombozi nk'uwo nabuguha ntabwo nubwo buba mu mubiri wawe ntabwo ahubwo uvuriza abandi ntabwo ubuhama ubwo nanywa nanjye ubwo ntibipfana mubyeyi sinzabipfana abantu barahari ariko ni ubwoko bwanyu gusa nta wundi muntu wabi ndabimu ndabimuhamba nkwambuye wenda avuga ubwo bwo mu mubiri kuko nanjye nakira ku muntu sinamenye oya sinamenye ariko ngo twumvikanye ndavuga uretse ubu ngubu wenda ngubu nkaza nkakwegera wabumva ari mugezi wagera ugeze ikibazo abaza ati nk'ubu ushobora gutanga umuti bimeze nk'urukingo ku buryo umuntu inzoka itazamurya cyangwa se ngo azagira icyo reka rero nkubwije umva ibyo ni ibyo nshoboye ubundi mfite urukingo ntibwire abantu nkuguca ndasaga hano nkaguca ndasaga hano urukingo nkari gushyiraho mu gihe uzaturuka hariya wenda uturutse hariya urayikandagira ukatambuka ntishaka kukurya nta bundi buryo ni ukuri da ibibwirwa ni iki ni uko nagukingiye ngo gukingira he ngo ukina sagwa aha naho ku kirenge ariko wabinkora wampurukiye wumva imbusanyo wampurukiye ntikurya inzira ntikurya impama ntikurya inzira ntikurya impama ntikurya sigasabitse ntikurya idorodirije ntikurya umusatsi ukebye ntikurya birakubona ugacira hoya bikabarira bigasinzira dore uko nakayigiraga imbwa ubwo ukigendera nta kugenda neza uzaturike hariya ntuyitinya ntigucira ntubyimba ntawe ujya kwivuza ariko se ibintu ukoze buriya ntabwo byabivaniyemo nkaba mbonye urukingo ntabwo nagushyizeho nta rukingo nagushyizeho kuko ari urutoki rwanjye waguhugurwe mbese ubu ngubu wacu ndatambaye nta muti mfite muze nagira ngo mbwe kwa muganga wa kizungu barabivura kwa muganga reka nkubwire nagiye ibusoro dore ibusoro ni kwa muganga navanye umukobwa inzoka yamuriye w'i Bugesera baramuzanye mu bitaro ngo bakarasa ibibiriti ngo barapfa namuvanyeyo dore imodoka yanshaje aho ngaho injyana iwanjye ariya ndamujyana ndamugombora inkomera munsi ahubwo barampembye abaganga mugaruye bati mujyana ariko uzamugarukane bari baramunaniwe ntibishoboka ni ubuhanga bwawe ni ubuhanga bwacu none wenda ikindi kintu umuntu yavuga iyo ugomboye nk'umuntu uca ikintu kigamije yewe ni ukuri ni ukuri ndafite agatabo kanjye nagasize umuhira kandi sinarengeje uwo ngomboye nkamwandika ni ukuri kuya mu ijoro ushoboye wa mpuzoga ukayimpa utabishoboye ukororera nkurikira ko umuntu akira akaba hariya ni ukuri nta kindi kiguzi singurisha singurisha ikibazo wenda cyane na njyewe nakubaza umuntu umugomboye akira mu gihe kingana iki reka da ni kuri hano na bagutindanye edo ku wa kane ku wa gatanu ku wa gatandatu urikorera imirimo yawe iminsi ibiri mbese
wenda ikindi kintu twari tugeze mu mukusozo tubonye inzuki wawe utanahutunze ugaburira ugiye uzashakira uzayirekura buriya ugwaye gusaba wayimuha waza nakuvuga ngo wazanza n'inzoka nanjye nanjye nkaba nayitunga ikemera byagenda bite ntiwabishoboye wenda inshiti uretse ko n'ubundi nk'iri uzayirekura ugize gutyo ukayihera nka Sibomana Oya. Kitayimba. Oya, ntugona yego. Cyatukayigura. Niwayishobora. Niwayishobora. Ariko buri uyifi yawe. Ni yanjye. Ni yanjye kuko nyitunze. Yama. Ni yanjye soma. Ndayitunze. Ndayitunze. Ni yanjye. Muze hari mugezi wanjye bashe ushatse kwibaza ngo abagore bashatse mu muryango wanyu. Nabo bashobora kugombora. Ndamwere kakago akayagombora ta barakombora mbagwa none se ubona ko natunga igiti umugore wanjye turi kumwe nta kimenye ubwo yaza se ntahari ahagira igikomere kandi ahari ku musozi byagenda bite uyu ndamwereka ariko nimaze kwizera abaganga ba gihanga birumvikane kuko muravura rwose n'imyaka n'amafaranga mugakorera umuntu ariko hari ikibazo kimwe mugira mwese kuki muterekanye imiti yanyu mukoresha umwe mwayihabwa ntibishoboka nawe ukwereka bigenze bite umpaye inzoga ki nawe nshobora kukwereka ariko umpaye inzoga kandi uri inshuti yanjye uri umuvandimwe wanjye nzaze urabinyemerenge uzaze ubinyereka ndakakwanga unsezeranye none oya dore ubwo nshobora kubikwereka none se barabusuzuma basanga nibwo koko ariko basanze nibwo koko ariko nk'iyo mpiri ntibayigombora nk'iyo nshira ntibayigombora ni ukuvuga ngo inzoka zose ni izawe ni izanjye ndazitegeka urampamagara nkaza nkayifata sintinye nibagiye mu nzu ndayifata niba uyibonye imbere y'irembo iwawe niba uyibonye ku gasozi nk'ahangaha benshi nk'ahangaha bakunyegereye ndayifata ikakumenya ndayifata umutwari wawe uyirukaho ko mbona yiruka cyane reka da iyo maze kwisiga ijisho ntibikigiye uvuga y'amagambo mvuga y'amagambo ayo uvuga se kugira ngo noneho ize yihagarare bavuga tubi mwavuga mbere ayo uvuga nyuma kugira ngo icururuke niyinjire nisegitsura bati kuziba rwa muregwe ni kuri nyerezi babazani ya nyamara ko itwara ihombo bikaze mu mpagataza na tamu kitwa rugenzani ngo segitsura segitsura shende taha taha baraguha segitsura taha ikaba iratashye igataha mwese abagombozi bose bavuga amagambo amwe ni ukuvuga ngo umuryango wanyu n'ayo magambo bavuga ntayo ibindi bavuga bose ashatse kuvuga iki ashatse kuvuga ko inzoka imerite kugira ngo inzoka yumve bigenda bite yumve ni ku buryo bwacu bwo mu mubiri wacu n'uyu muti tuba dufite mu mubiri wacu nitwa muganga Abel Kagame nkora mu bitaro bya Kigali Centre Hospitalier de Kigali murakoze muganga wenda ntabatindiye ndagira ngo mbabaze cyane cyane ku byerekeranye n'umuntu urumwe n'inzoka ese iyo umuntu ari umwe n'inzoka amererwa ate mu muvura mutwe urumwe n'inzoka ubundi hari ibimenyetso bitandukanye bishobora kugaragara nubwo twebwe hano tudakunda kubabona cyane ariko bariho tuzi ko bariho ubundi inzoka y'umuntu umuntu ishyiramo amenyo ku bifite amenyo igashyiramo n'ubumara buvuye mu macandwe yazo
hari ibi rero hari imwe byabaye ndakubikomeresa nkaho yarumye ariko ibyo yenda kubyo bikaze ibikaze cyane n'ubumara yinjiza mu muntu ubumara yinjiza mu muntu rero bukora ku buryo butandukanye nkuko ndetse inzoka zijya gutandukana hari ibyo bikaza bipfundi ibyo bikaza kobra cyangwa n'izindi zindi zitandukanye ubwo bumara iyo bugeze mu mubiri hari byinshi bwonona bubane ku buruzi mbese harimo bumwe bugera mu mubiri bukajya mu maraso bugakwirakwira mu mubiri nyine bumwe muri ubwo bumara harimo ubukora busa nk'aho busenya amaraso bukaba bwatera ibyo bita coagulation vasculaire gusenya ni ukuvuga ko amaraso asa nk'aho bisenyagura nk'amagorovire ruje cyane yego nk'ibintu bisa nk'aho s'abasirikare cyane ibyo ngibyo mu maraso harimo byinshi hari ibyo bita amagorovire burarizo by'abasirikare hari ibyo bita amagorovire ruje hari ibyo cyane bijyana nk'umwuka umuntu ahumeka ibyo bita oxygene bituma amaraso anatukura nyine harimo n'ibindi bita nk'amaplakete ariko harimo n'ubundi n'ibindi byinshi bikoze amaraso amaplakete atuma nanone amaraso yipfundika nk'iyo umuntu avuye sakipfundika harimo twinshi cyane buriya mu mubiri noneho nk'iyo bimwe muri ayo magorobire byononekaye nk'amagorobire ruje umuntu ashobora kugira nimi cyane nk'amaplakete ashobora kuba amaraso cyane nk'amaraso yakwipfundika ukabona umuntu arava cyane ibyo rero bitera byinshi byononekara ariko muri ubwo bumara nanone bimwe bigabanya tension ikagwa hasi ukabona umuntu asa nk'aho akaba yapfa kubera ko amaraso asa nk'aho atagitembereye buri munsi yatembereye hariho n'ubundi bumara buza busa nk'aho butuma imitsi idakora nka paralize ukabona yenda nk'akaboko aho yarumye yenda bigatangira nko ku kaguru ku kaboko ariko cyane cyane byagira nko myanya y'uruhumekero atashobora guhumeka umuntu nyine akaba yapfa agasa nk'aho anizwe anigiwe imbere cyane cyane byinshi nibe nibyo ibyononeka amaraso n'ibigenda bimugaza amaneri na za muscle cyane cyane nuko bikora nanone igihe kiratandukanye igihe bigaragarira ibyinshi bavuga ko bumara ukunda kugaragara nyuma y'iminota 30 se 40 isaha ariko nanone biterwa n'ukuntu inzoka yarumye hafi y'imiyoboro y'amaraso y'amaveni ari nko munyamagusa bitegera imiyoboro y'amaraso bishobora gutinda ariko inumye umumara bugahita bugera nko mu maveni amaraso ahita agenda kugira mu mutima agakwirakwizwa hose nanone bikaba byakwihutisha ukumererwa nabi k'umurwayi wenda mugihe aho ngaho umuntu ashobora gupfa muvuze ko umuntu ashobora gupfa bigenze bityo ashobora gupfa nko mu gihe kingana iki arumwe n'inzoka ngira ngo ubumara buratandukanye butandukanya ingufu bitandukanya n'ukuntu bwakora igihe tansiyo yagwa hasi igihe imitsi yahagarara igihe amaraso yakwipfunika mo imbere ntashobore gukora akaba yakwipfunika hirya no hino ariko hari byinshi bitandukanye niba nk'ibimenyetso bishobora kugaragara kenshi usibye nyine aho inzoka irumye hakaba hava amaraso hakaba ariko ibyo si byo byamwica cyane ubumara biterwa n'ukuntu buba bungana biragaragara ko nanone biterwa n'ubumara uko bungana ugereranyije n'ibiro by'umuntu n'inzoka umara yoheje umubiri uko bungana uko bwanganaga muri za garande sayize yayo cyangwa uko yabushyize mu mubiri bungana ibyo ni kimwe cya kabiri nanone n'uwabuhawe n'uwariwe n'inzoka iba ari umwana iba ari umuntu usanganywe intege nkeya cyangwa ibiro bikeya nk'uwo nguwo ugereranyije ibiro cyangwa amamiriritiro cyangwa amiligaramu y'ubumara ukageranya n'ibiro by'umuntu biramutse ari byinshi ubumara ari buke ntacyo yabavu ariko buramutse ari bwinshi byo ibiro ari bikeya cyane cyane ikaruma nko mu miyoboro y'amaraso bigahita bikwirakwira biraboneka ko nk'igihe yenda cy'isaha amasaha yenda ariko si ngombwa ko abantu n'ubumara buratandukanye ukuntu bungana ashobora kumera nabi akenshi agatangira kwerekana ibimenyetso byo kuribwa byo kumva acitse intege harimo n'abadiyara harimo n'abashobora kugira umubiri umuriro igihe kiratandukanye yenda akamera nabi ariko yenda ntazagire n'icyo aba nyuma birashoboka ko inzoka ishobora kuba umuntu ntapfe ntagire icyaba birashoboka ndetse hari ubwo bavuga bati
yenda na zavite ya vuga ko ziruma cyangwa nko kubandije na singo ko bose bapfa ndetse arugwa vuga batavuwe wenda katuvuja nk'inshira inshira yo ngo nk'amacandwe imisha ku muntu wenda twavuze kurumwa n'inzoka ikoresheje amenyo inshira yo kukira gusa byinjira mu muntu bite bigumye inyuma keretse ari nk'uruhu rwagize icyo ruba bigumye inyuma kugira ngo byinjire si mbona uko byapfa kwinjira keretse hari nk'uburyo bushoboye kugeramo imbere naho ubundi byaba nkarerije igumye inyuma none iyo umuntu arumwe n'inzoka mwe nk'abaganga ba kizungu wenda niko umuntu abyita mumuvura mute kubwa kizungu ubundi hari ukuku hari ukomora nyine aho yarumye haramutse hagaragara hari no kugerageza ubundi harimo abavuga bati aho yarumye hagaragara mugerageze muhoze mushyiremo garo ariko rimwe na rimwe bwamaze no kugenda cyane cyane hari ibyo bita amaserumu bita seroterapi bakavuza ibintu bimeze nk'ibyateguye bivuye kuri ubuma bwa mbere na mbere bw'inzoka bakabitera umuntu bagita seroterapi nko kuvuga ibyateguwe mbere bivuye muri ubwo mayo bw'inzoka noneho bakabitera umuntu bakurikije nyine ukuntu biterwa ni ukuvuga sinzi niba wenda bisobanutse neza ese ni imiti isanzwe mushobora kuvurisha umuntu cyangwa se mu mugore wenda nk'abagombozi bo baravuga bati dufite wenda dufite ubuhanga twihariye wenda nabyo nibyo turi buze kureba nyuma niba nabyo nabo mushobora kuba mwaragiye mubona nabo cyangwa se ibyo bavuga namwe mushobora kuba mubyemera ndetse mu kuvura kwanyu mumuvuza imiti isanzwe hano kwa muganga irahari hano turi nko mu bitaro bikuru bya Kigali CHK hari imiti ishobora kuvura umuntu wavuye n'inzoka ikindi wenda hari inzoka zikunda kuba mu cyaro nko kuri za centre de sante haba hari imiti ishobora kuvura umuntu wavuye n'inzoka kuri nk'umuturage wo mu Mayaga umuturage wo mu Mutara ashobora kurumwa n'inzoka wenda akaba yahita ajya kuri centre de sante bakamuvura kuvura umuntu yamuvura ku buryo butandukanye hari ibyo bita kuvura ibimenyetso kumutaraje ayo maraso aripfundika hari imiti tuba ushobora kubaha tansiyo ariteriya kuko bene ibyo nibyo bica abantu n'ibimenyetso bigaragara ibyo rero ushobora kugerageza kubivura niba adahumeka ukareba ukuntu wamuha umwuka ukamushyiramo ibyuma agahumeka iyo amaraso wava hirya no hino cyangwa yipfunditse ukareba ukuntu wayivura cyane cyane niba tansiyo yaguye hasi kuko ni bene ubwo buryo abantu bagenda bapfa ntabwo ari ibintu byabaringa tansiyo yaguye hasi ukareba ukuntu wayizamura ubwo ni uburyo bufasha abarwayi benshi bakaba bakira ubundi niyo miti bisanzwe yarateguwe mbere barayikuye mu bumara bw'inzoka zindi bikaba bisanzwe birahari biteguwe bati uw'inzoka izarya hari iyi ngiyi n'iyi hari umuti uyu n'uyu wateguwe bivuye muri ibyo ngibyo bakawumutera iyo rero ni nk'ayo yakabonye yakagiye kwizwakwizwa hirya no hino ariko ngira ngo ntabwo naguha nakubwira ngo birahari cyangwa ntihari ariko cyane ni ubwo buryo bwakubiri kuboneka cyangwa bukunda gukoreshwa cyangwa ni ukuvura umurwayi ukurikije ibimenyetso bihari yatuma apfa vuba yabonetse noneho no kumutera iyo miti yateguwe mbere ivuye mu bumara bw'inzoka bwa mbere bw'izindi nzoka bugategurwa ku buryo noneho babiterwa uw'inzoka yariye wenda icyo umuntu yavuga ni ukuvuga ngo iyo miti iriho nko muri za centre de sante yaboneka cyangwa se mu bindi bitaro iriho ku buryo umuntu yakwizera ko yarumwa n'inzoka yo kwa muganga sinzi kwihari ntabwo nagusubiza ntabwo najya gusubiza icyo kibazo ngo noneho wenda kadusoza usa n'ababyeyi gusoza tuvuga ko hari nk'abagombozi abantu bagombora inzoka b'abaturage mu cyaro ese uburyo bw'ubugombozi bwabo cyangwa se imiti baba bakoresha mwaba mu kuko wenda sinzi niba hari n'imikoranire yanyu nabo cyane cyane mu miti imwe n'imwe ese imiti baba bakoresha yaba koko ari imiti ishobora kugira neza umubiri w'umuntu ese mwemera ko bagombora bavura umuntu warumwe n'inzoka agakira ese mwigeze muhura nabo koko mubona nabo ari abaganga bashobora kugombora koko bakabyiyita ubundi buvuzi bwa gihanga buremewe no mu Rwanda no mu bindi bihugu barabwemera ntabwo rero icyakora ikiruhije ni ukumenya uzi kuvura utazi kwivura ariko n'ubuganga bwemewe buzwi ko bufite icyo bumaze mu Rwanda turabwemera ikiruhije yenda ni ukumenya niba uriya
atabeshya atari muteka mutwe yibabizi kuko ariko bizi ku rwanda rwa gihanga gukora buvura byinshi nibyo ngibyo ushaka kwa ugayibora wenda hari ikintu cyawe cyacya umuntu yambwiye kiganira ambwira ko inshiriciye ku muntu nawe agenda akamutiraho akiyakomeza kwigenda hagira ikindi kibazo kibaho n'ubwo ibyo bintu bishoboka mbiziho rwose ntabwo iyo nawe kumbwira hari byinshi bivugwa mu kuvura utamenya kuko indwara zose ntibinica n'inzoka iriye weze ntapfa ariko ibyo ntabwo namenya ukuntu nawe gusubiza ntabyo nzi wenda indi inama mwagira nk'abantu cyane cyane baturiye ahantu inzoka ziba inzoka iramutse ibariye iyo yose ko bashobora kuba babyifatamo bakagira ngo twagira ngo natwe tuvura ku buryo plastike cyangwa ku buryo bwa kizungu tukababwira ko bakwitabira kujya mu mavuriro tukavura ku buryo tuzi twebwe murakoze cyane nuko murakoze namwe.